Ni abana b'abakobwa n'abagore bari mu kigero cy'imyaka kuva kuri 12 kugera kuri 37 barimo kugororerwa mu kigo Ngororamuco cya Gitagata mu karere ka Bugesera. Bari mu matsinda atandukanye baganirizwa n'impuguke mu by'imitekerereze. Hashize amezi atatu mu Rwanda hashyizweho ikigo cya mbere gifasha mu igororamuco ku bagore n'abakobwa bananiranye mu miryango, abataye abagabo babo n'abana kubera impamvu zitandukanye. Bavuga ko bahoze mu buzima bubi harimo gukoresha ibiyobyabwenge, inzoga n'itabi, uburaya, ubuzererezi ku buryo nta cyerekezo cy'ubuzima bari bafite. Mu muhanda twanywaga ibiyobyabwenge, tukanywa urumogi, tukanywa tineri na kore n'amatabi, tukarya ibiryo nyine ababosi basigaje. Ariko hano nyine tumeze neza, turoga, turakaraba, turambara, turisiga, turarya. Twaranabyibushye. N'igikoma turakinywa, n'abarwayi benshi na benshi amata barayanywa. Bega nyine n'ibirori byabaye turaseruka tukishima nyine nk'abana bari mu rugo. Nje banyigisha ukuntu ngomba kubaho neza nk'abana na bagenzi banjye n'ukuntu areka ibiyobyabwenge, banzana hano mu kigo Ngororamuco cy'Igitagata. Uko rero ndangije mba numva ibiyobyabwenge byabanje kunshiramo, bimaze kunshiramo. Umaze kwiyumva n'ufite icyizere cy'ejo hazaza. Bamfashe neza nkakaraba, nkarya, nkaryama, bituma mbyibuha mu mukobwa mwiza, nanjye ubu ngubu ndireba nkumva ndishimye cyane. Ikintu cyari cyaraneye kujya muri ubwo buzima ni uburara. Amasomo hano duhabwa ni ukuba twava hano tukagira n'inama bagenzi bacu, kandi ibyo dukwiye hano ntitugere hanze ngo bibe bya twabicisha mu gutwi kumwe bijya mu kundi, ubwo bikazatugirira umumaro. Ikintu kidufasha ni uko kibasha kudukura mu ngeso mbi no mu muhanda, kikatuzana ngaha kikatugorora, bakanatugira n'inama. Mbese nk'abadafite ababyeyi, bano batubera ababyeyi beza cyane. Umuhuzabikorwa w'iki kigo cy'Ngororamuco cya Gitagata, Uwaje neza Josephine, avuga ko abagore n'abakobwa bahabwa amasomo atandukanye ndetse n'imyuga mu gihe cy'umwaka bazahamara. Kubafasha guhinduka mu mitekerereze n'imigenzereze, icyo akaba ari icyiciro gishobora gufata amezi atandatu. Umuntu agenda ahinduka, guhinduka ni umunsi ku wundi, ni urugendo, ntabwo ahita ahinduka uwo munsi. Uko bagenda bahinduka niko bazafata n'igice cya kabiri cy'imyuga, aho baziga imyuga itandukanye, harimo ubudozi, harimo ibyo guteka, harimo iby'ubwiza cyangwa se beauty. Umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco ACP Gilbert Gumira avuga ko muri iki kigo cya Gitagata cyari gisanzwe cyakira abana b'abahungu bari munsi y'imyaka 18 bari mu buzererezi kugira ngo bagororwe. Hashyizweho igice cyakira abagore n'abakobwa mu rwego rwo kubafasha kugaruka mu muryango no kubafasha kuva mu ngeso mbi. Nta hantu twari dufite dushyira abo dusanze muri delinquency cyangwa se mu myitwarire ibangamira abaturage b'igitsina gore. Niyo mpamvu twashatse yuko ikigo cya Gitagata igice kimwe cyajya cyakira b'igitsina gore, ikindi gice kikomeza kwakira b'igitsina gabo batari bageze imyaka 18. Ndetse uretse abakobwa bari hagati y'imyaka 10 na 18, ubu tunakira n'abakobwa ndetse n'abadamu barengeje iyo myaka 18. Iki kigo Ngororamuco cya Gitagata ubu kigororerwamo abagore n'abakobwa 400 n'abana b'abahungu 300 bari munsi y'imyaka 18. Ni mu gihe no mu karere ka Nyamagabe naho hashize amezi atatu hatangiwe ikindi kigo kiri kugororerwamo urubyiruko rw'abasore 1500. Ibi bigo bikaba bije byunganira ikigo cya Iwawa mu ntara y'Iburengerazuba kigororerwamo abagera ku 4500 bahabwa ubumenyingiro butandukanye bubafasha kwiteza imbere bakava mu ngeso mbi. Kugeza ubu bamaze kunyura muri ibi bigo Ngororamuco basaga 2020. Jean Paul Tubatsinze, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Bugesera.